urumuna wakazungu yaje kureba urubanza rwamwe ndebaho ariko numvaga nange nzanyo ntaga ari umuntu umuntu wica abana akarya n'inyama luku yawe biragaragaraga kusa nk'akazungu byo niki bivuga luku ya yo busanzwe biragaragara ko musa oya nubundi imana twese yaturemye mu ishusho imwe dushobora twese ubona abanyarwanda fite ubwino ruri buhuze yongwe mu gihe yongwe yabakati wakajya amageragere iminsi 30 hari urubanza rwa yongwe hari urubanza rwa Tewu Kwezi TV hari n'urubanza rwa Jean Paul nkundi neza abo bantu ni bangahe batatu ni bangahe batatu sawa munyitege nyuma saa 10 furize kumererwa neza wabudukuke mu gatsa n'abudukurike uri hanze y'u Rwanda uyu munsi turi ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro agiye kuburana amaze kuburanira Kazungu Deni aho urukiko rumusabye ko bazamusomereje mu byo yifuzaga byo kuba yakongererwa iminsi 30 dore ko atifuzaga kuba yajurira cyangwa iyindi myanzuro ahubwo icyo akeneye nuko ngo bamukatira ariko urukiko rwo bifuje ko rugomba kumusabira indi minsi 30 mu gihe rugikomeje iperereza turi kumwe na Pastor Claude Imana afite piyesi Claude Yes. Wabyambariye. Eh oya ntabwo ari byo nambariye. Komo na byo nambariye. Komo nashize agakostime se. Oya agakote. Ni gahunda. Aho nuzi ko uyu munsi dufite uyu munsi no kwirwa mu manza gusa. Mu manza gusa. Uyu munsi niyo uyu munsi ni Kazungu ejo twari hano ku bwateho wa Ukwezi TV. Na Nzizere Mabure. Na Marebe Company Investment yo kubaka ya Nzizere Mabure. Hanyuma uyu munsi uyu munsi turi hano ku bwa Kazungu maze kuburana na none ubwo nifunga nifungurwa nifunga n'ubundi kuko ntarajurira ntarabona ko ariko Kazungu ntabwo ari we wasabye na none ibi by'iminsi 30 ahubwo ni bwo bwa mbere bibaye mu mateka ubundi abandi bajya bagenda mu minsi 30 ikaba ukwezi ikaba n'umwaka ukaba wagira kubera imanza nyinshi cyane ariko noneho Kazungu urabona ko ibintu byari VIP gusa ubundi niwe muwa mateka w'iminsi 30 bigarutse kabiri iyo wanditse muri Google usacinga ngo serial killer in Rwanda bahita bakureka Kazungu Kazungu ni atari ni ibintu binabaye ubwa mbere cyane cyane mu Rwanda dore ko bitari bisanzwe bo twitega iki noneho mu minsi 30 ya Kazungu arimo urukiko rumusabira urabona iminsi 30 ya Kazungu Kazungu yabwiye umucamanza urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aha ngaha turi kuri urukiko abantu ngire ngo bari bararubona we muhigi uri murerekana urukiko neza fresh hanyuma uru rukiko iteka urukiko rw'abastar abantu benshi b'abastar ishimwe Dieudonné na Preside ni hano yahereye hano Kicukiro aragenda nyarugenge rwisumbuye aragenda mu rukiko rukuru hanyuma ikindi undi mustare ninde nanone undi mustare iradukunda Elsa nawe nahangaha umugore wa Ishimwe Dieudonné Preside ndi mbatarwana ni hano ndi mbati ni hano se eh rwatangiriye hano ndi mbati Nyamirambo eh ndi mbati rwatangiriye Kicukiro ruragenda rujya mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hanyuma ni benshi b'abastare hano Kicukiro hanyuma hari n'umupasiteri witwa Hakizimana Steven uri muri Amerika nawe yaburaniye hano yavuze amagambo ku isimbi ku mukunzi we w'ikabuga ko yamubenze hanyuma ngo aza kumukuriramo inda ibintu nk'ibyo abo bose ni abastari turimo turavuga wari wafungiye ku kibuga cy'indege agiye aha wa wundi wafatiwe ku kibuga cy'indege agiye ni ukuvuga ngo urukiko rwa Kicukiro ni urukiko rw'abastari gusa hanyuma Tewu Kwezi TV nawe ni hano Kicukiro yagiye imageragere wabyumvise Kazungu ni hano Kicukiro Tewu Kwezi TV ni hano Kicukiro ahubwo se Jean Paul nkundi neza ni Nyamirambo kuba bivuga Nyamirambo nkawe se nk'umukozi w'Imana umva ushaka kumusabira hano se ko numva ari ushaka kumuzana ubundi urukiko urukiko rw'aba VIP gusa ariko ni Nyamirambo inkiko zose ziremewe ariko kandi urukiko rw'abastari benshi ni hano rwa Kicukiro Pastor ku ruhande rumwe hano twari dutegereje Kazungu Kazungu abashije kumubona Kazungu rero nta mpamvu yo kwangiza mazutu ya RCS yo muri RCS mbafata imodoka bazana Kazungu bamukura amageragere bamuza nta Kicukiro kubera ko ikoranabuhanga ryaragutse ryakemuye ibintu Kazungu yaburaniye ku ikoranabuhanga so urumva rero muri wa mupira abwiye umucamanza aravuga ati nyakubahwa umucamanza umupira uri mu biganza byanyu nubacika ntimuzabimbaze ubwo rero urumva bagomba kumukurikirana mu kibuga Kazungu aracyari mu bintu byitwa ikibuga
urumva mu kibuga haba harimo gucenga gukata kwinjiza igitego ibintu nk'ibyo buro kazunga aracyari mu kibuga aracyari mu kibuga yaburaniye kuri Skype niko bakunda kubivuga cyangwa se nina dukora nabuhanga riko oya niko no mu gihe cya Covid kandi rumwe hano hari hari imiryango igitandukanye ndetse n'abantu bagiye batandukanye bari bategereje kubona kazungu nanone ko bifashe gute ku ruhande rwawe Kazungu ariko uyu munsi urabona ko nta bantu bitabiriye ngire kubera ko bitasakaye cyane kugira ngo bimenyekane ariko ndabona Muzendimba ati TV Ndimba ati TV yahageze atubwira abantu ko bagomba kujya basacinga Ndimba ati TV kuko nawe yaje muri uruhando nyuma yo gukira film yari oya Ndimba ati yambazaga niho kubaza padiri ngo ariko ubundi wabaye wabaye mu gaturika rya Ndimba ati yambazaga ngo akaba pastor karashubutse nawe azi ko yafunzwe ari umusitari preside yafunzwe ari umusitari akabanyamakuru kashubutse Akaba pastor kinjwe ubundi Ndimbati niyambaza grip igashinga koko tuye tubwizanya ukuri wasanga aravuga gukura ariko Ndimbati Ndimbati rega n'umustare ubirakariramo kandi ariko wenda kari kuko turendize ka turendize hajya resasa ubundi baca umugani ngo utaganire na se ntamenye se kuri yasize avuze ubundi abantu bose bahari mu ntuze bajye babaza Ndimbati Ndimbati abafite ibyumba byakwe imageragere yasizeyo n'inshuti yasize n'inshuti yasize n'inshuti uyu munsi kazungu nubundi turatategereje igihe ako mutari w'inzoga ngo natangubwire mutari w'inzoga uyu Kazungu rero uvukana na kazungu ubundi kazungu ntabwo gusa kombona usara mwene wabona kazungu ushingiye ku byo kazungu yakoze aniyemerera ku giti kiwe urabona kazungu akwiye igihano kimeze gite kazungu igihano akwiriye mu Rwanda ntabwo tugifite oya kubera iki ntabwo tugifite kandi amategeko y'u Rwanda yarubahirijwe igihano akwiriye ni nko kuba nawe bamwica bakamukorera nk'ibyo nawe yakoreye abandi bakamukorera ibyo nawe yakoreye abandi kazungu yemera ko yishe abantu 14 ndetse abakobwa 13 n'umugore n'umukobwa umwe utekereza iki nk'umuntu nyakuwa metere twabasuhuje hanyuma rusaso uyu ni metere wemewe bya danje uyu nguyu kukitwa itegeka arakaze hanyuma kazungu uyu munsi wa none nawe yitwa kazungu rega nawe niba kwitwa kazungu ntabwo nitwa kazungu none se kuri nzobe nka kazungu ko musa na kazungu wagira ngo uri mukuru wa kazungu rwanza rwaye yewe murumuna wa kazungu yaje kureba urubanza rwa mwende wako ariko numvaga nanjye nzanye umugenzi hano ndavuga mbaza amakuru kubera ko mbona abantu bahari benshi barambwira ati ni wa muntu witwa kazungu wishe abantu nanjye ndahagarara nyine numvaga mfite amatsiko yo kureba uwo mugabo wita kazungu hanyuma kazungu yemera ko yishe abantu 14 harimo umusore umwe n'abakobwa 13 akavuga ko ndetse yanabatekaga akarya inyama bivuze ngo umuntu waba warasuye kazungu mu gihe nk'icyo yaba yaramugaburiye inyama z'abantu umuntu nk'uwo urumva ari umuntu mu bantu urabivuga iki ubu ngo ntago ari umuntu umuntu wica abantu akarya n'inyama ari umuntu mu bantu bibiliya iravuga ngo imana ni inyambabazi nta cyana kimwe itababara ngo usibye gutuka umwuka wera urumva ko imbabazi ku mana imbabazi arazikwiye ku mana ku mana arazikwiye ariko ku bantu ntazikwiye ku bantu ntaza kwiye reka tugushimire ataragenda hari tubaze duke nifuzaga kuba namubaza mu buryo bugiye butandukanye uyu munsi aba look yawe biragaragaraga kusa nka kazungu ibyo nicyo bivuga look ya yo busanzwe biragaragara ko mukuru wa kazungu biragaragara ko musa oya nubundi imana twese yaturemye mu ishusho imwe dushobora twese ubona abanyarwanda twese tuba dusa hiyo nika yo naraka uyu munsi ushobora kubivuze ko mushobora kuba musa ariko nta kintu muri ntacyo rwose ubu byaza korohera umuntu gukonfirma ko isura yawe nta hantu ihuriye n'iya kazungu nta hantu duhuriye yaba ari ukumwihakana kubera buriya rero ibikorwa iyo umuntu ari mu byago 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 abantu baramwihakana yaba ameze neza bakaneza nta nubwo nge nakwifuza kumenyana n'ura mugabo sinakwifuza ko nazasanga hari na famiye yanjye sinanakwifuza ko sogokuru yawe yaranyuze n'iwabo akaba oya
aya kabisa kuba yaje kuba waje ku rukiko wenuje kumureba ariko ntagaragara twese yaduteye cyashuramuga ukuvanga ahantu umuntu wese witwa uri w'inzobe ahari kuva akabari hose afite ibibazo bikomeye cyane motari wowe kumeze nk'umuntu uturanye na wari uturanye na kazungu mu busanza urabivuga hi cyagaragaye ku rukiko bifashe gute ikindi kintu nabivugaho ibintu rwose ntago dushimisha kazungu tanagaragaye bagomba kumuha cyano cyano cyo reba igihano cy'urupfu mu Rwanda ntabwo tugifite hari igihano cya Burundi ntabwo igihano cy'urupfu niba kitayo igihano cyo kumwica bazamuhe ikindi gihano wenda gikakaye mu bindi byose mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma wowe urabivuga hiki kuba kazunga ataje ku rukiko ntumubone kandi waje kumureba nge nifuzaga ubundi mbere na mbere kugira ngo mbashe kureba umuntu ufite umutima umeze nk'abandi ubasha kwica abantu bangana kuri umutima umeze nk'abandi cyangwa utameze nk'uwabandi umutima utameze nk'uwabandi mbere na mbere ni umuntu ateye nk'abandi n'umutima ni nk'uwabandi ariko ukora mu buryo butandukanye n'imitima y'abandi bantu gero nifuzaga kugira ngo umubone kandi nkifuza yuko byibura yakaje akaburanira aho yakoreye cyaha kugira ngo nabo yahemukire kuri tere muri macyo ushaka kuvuga ko abantu babikwa mu kiko bakajya kuri tere yego akaba ariho yaburanira wize neza ko abaturage batamugirira nabi bitewe n'ibikorwa yakoze bigayitse ahubwo si byo byashoboka bishobotse byaba ari byo byiza nuko kwihorera bitemewe ariko ubundi byakabaye kuba ari byo byiza ndamuru rero pastor ubu tugiye kubanga mu kanya kabyo kwayongwe kwayongwe je mfite ubwino nyuma y'isaha ya saa 10 zuzuye ubwino bw'iki je mfite ubwino ku rubanza rwa yongwe mfite ubwino ruri buhuze yongwe mu gihe yongwe yabakatiwe akajya mageragere iminsi 30 hari urubanza rwa yongwe hari urubanza rwa Tewukozi TV hari n'urubanza rwa Jean Paul nkundi neza abo bantu ni bangahe batatu ni bangahe batatu sawa munyitege nyuma ya saa 10 umaze kumenya igisubizo oya yongwe nataha na amahirwe masamasa kuri nzizera emaburi wabyumvise neza ubwo amarega sinyavuze akantu uvuze mu katari sawa baza wumve yongwe yavuze kuri nzizera emaburi kandi yongwe yagarutswe hano mu rukiko mu rubanza rwa Tewo wabyumvise neza Tewo yafungiwe kuba yarasebeje nzizera emaburi yamukangishe kumusebya yongwe nawe yakangishe gusebya nzizera emaburi rwiki cyamahari hauzi ko wowe nta bintu uzi yongwe yafashe mukuru wa mukuru wa Virginie ari uriya mugore ngo ufatanyije kampani na nzizera emaburi wabyumvise afata mukuru we na murumuna we witwa Solange abashyira kuri The Vibe TV hanyuma nzizera emaburi mu rukiko hano Kicukiro byavuzwe ko Tewo yavuze ko nzizera amusabye ko yakora inkuru ivuguruza iyo yongwe yakoze Tewo yanga ubwo rero nyuma yaho ubwino ni nimugoroba ubwo byabaye parapara bye bye toze ibyo ndahari ibibazo bitatu kugira ngo dusoze urubanza rwa kazungu abaturage baragira ati turifuza ko yazaburana kuri tere aho yakoreye ibyaha icyo kintu cyumva gute ku ruhande rwawe kuko mubasha bw'urukiko burabufite bakavuga ati uyu muntu azaburanira kuri tere aho ibyaha byabereye biragoye rero kumenya urabona hari abantu bapfuye harimo abikayonza harimo abo mu ntuze mu nce zitandukanye yego urukiko nirwo ruzafata icyemezo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kuko twe turi abaturage ariko noneho inyuguti buriya ni ikintu gikomeye cyane abacamanza ubucamanza ubutabera nibwo buzi igikwiriye kuruta uko twebwe twabimenye ariko kandi jyewe nka pasiteri buriya kazungu ashobora kuba amaze kugera mageragere yageze mageragere umutima we ashobora kuba yaratekereje ibyo nakoze ibiki akihana byashoboka ariko noneho muri uko kwihana kwiwe Yesu yaravuze ngo byaranditswe mu gitabo cya Mose ngo inkota uwicisha inkota yicishwa iyindi ngo ariko genda babwira nti umuntu wese wifuriza inabi mwene se uwo ntabwo ari umwana w'Imana wabyumvise neza rero niyo mpamvu Leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cy'igihano cya burundu kuruta uko bashyiraho igihano cyo kwica so ubwo rero reka twifurize
abanyarwanda bose amahirwe masa hanyuma twari twaje mu rubanza rwa kazungu nanone kwifungwa nifungurwa mu minsi 30 bwa kabiri kongererwa plito iminsi 30 kandi byabaye ubwo rero reka bazamusomeresha bavuze ko bazamusomeresha ejo tuzumva icyemezo cy'urukiko rwa Kicukiro uko ruzabyanzura kandi ubutabera turabwizeye bw'u Rwanda ijana kwijana abahora imana bari namwe mwese mukore subscribe ku Ikaze TV Rwanda no ku Mpanuro TV inzozi zacu TV imana y'amahoro ibaho umugisha yari Claude Niyonzima pastor na Damuru ku Mpanuro namurumuna wa namukuru wa kazungu mwamubonye mu motari oyaho yaho yaho yari ko yemeza yavuze ngo abantu bose baravukana urumva reka twereke mu confirm ngo ryo ne wabo munda kwa se na nyina mu maraso ariko abantu bose abanyarwanda twese turi bamwe sawa ndatugushimire mwese mwakoze imana baho umugisha eh abanyarwanda twese turi bamwe kandi na kazungu turushaho kumusengera buriya uzi buriya buriya ku mitima y'abantu kubwa abantu kubwa imitima y'abantu baraca urwa kibera urumva ariko ku mana mana nacumuye nakoze ibyaha nagize gute ibintu nk'ibyo byose so ubwo rero imana y'amahoro ikomeze kubarinda mwese abadukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda mukore subscribe na kagaruka ciao ciao.